Ubwo nciriye amakariso, uzi ukuntu amakariso asigaye ahenda. Basi ndakabura agatesi. Kabura urubyaro, ndakwiyamikire hasi, wakibuze wowe. Umva, ndumiwe. Irimo abana se sha? Irimo abana iki sha? Wagiye uhora n'iki? Irimo abana nyine se, ko abi twabarongoye? Uvuze ngo iki? Umva chérie, uyu mwaka tugiye gutangira wa 2024, nutandongora ndibera masera. Aryamanye na Mimi, ndyamana na Ayera. Uryamana na Mimi, uryamana na Yera. Urankunda? Nta n'uwundi muhungu nigeze nkunda nk'uko ngukunda. Nta mugore mfite. Ikintu ushaka ari Izi nizo string wambara, izi ni ikariso zawe wambara. Mvuze ko ikibazo cy'ubushobozi ufite Yego. arimo utandongora, nicyo cyonyine ufite. Cyane. Noneho ndongora nitunge. Hmm? Ndongora nitunge. Nkurongore witunge? Bambare ngo bikore. Ariko se? Uretse uraza kumbona. Ubwo ni ukuvuga ngo ntabwo nakora mu kabari nta kibuno. Ntabwo byakunda erega, buriya mu kabari ni amabuno gusa yonyine akora, abagabo bose baba bakurikiye amabuno. Ubu babaye bangahe? Hari n'akandi gakobwa kakoze nko kigeze kuza gusura Eric nyine, ngaca hejuru. Umukozi? Hindukira reka, uzi ko umeze nk'imbwa iri kurira urugi ariko. Ngaho nakugaburire, mugaburire, mugaburire, nta kibazo bimuha. Gashigi.